Bageraho nibabacyure, babazane mu Rwanda bakinishe. Ariko nushaka gukinisha uwanyweye ingufu. Ubundi se Abarundi siko babigenza? None se uyu muhungu uri hano, aba twita ngo ni Abarundi, nta n'umwe wo mu Rundi ubamo. Yaba APR, yaba Rayon. Shabalala ntabwo ari Umurundi. Mubwira Ikirundi wumve akagusubiza. Ntaho bagera. Shabara aturuka he? Buvira na Bujumbura ni abaturanyi. Umuntu ava muri Buvira akajya gutura muri Bujumbura, yamubyarirayo akamubeshya ko ari Umurundi. Igihugu muri bano Barundi bari muri Genda Rayon ufate, Sport, bariya ba Sumani. Wasanga natwe Abanyarwanda. Oya, Mbese ni Abarundi? Wapi. Yikuvu. Abakongomani none se ntibitwa ngo ni Abarundi? Uretse Yunusu ni Umunyarwanda. Yunusu muri APR ni Umunyarwanda. Mfite inomborenga w'Umunyarwanda baho. Genda ubaze sekuru Kanyangara ko atari Umukongomani. Ariko APR ngo ifite Abanyarwanda, ngo ifite Mborenga, ifite nomborenga w'Umunyarwanda baho. Yunusu Umunyarwanda baho. Aya nuko ni Abisilamu no se? Ninde wakubeshya? Nuko afite amazina Kanyangara ajya mu y'Abisilamu. mujyi wa Huye, ujye mu Rwabango, baze kwa Kanyangara, baze ko Kanyangara atari Umukongomani. Ngaho. Bafite sandari. None se ndakubwira ibyo ntazi? Genda ubaze Murondaje yari Umukongomani. Ko ibintu by'umupira ubizi cyane, umupira wo mu Rwanda wawurebye kuva ryari? Ikibazo ntabwo ari icyo. Twebwe Arimo aragira ngo afate views igaragara. Izo views ufata, ikibazo ntabwo ari icyo. Twebwe dufite ibintu twari dushoboye. Genda ujya Sonatube urebe ko utabonamo intore muri logo. Cyane. Iyo duhamirije tuba aba mbere muri Afurika. Tugumane uwo muco, niwe wacu. Rwabugiri yari yarabigishije gusimbuka inkiramende. Ntabwo umupira ari inkiramende, mureke dusimbe inkiramende. Abanyarwanda bari bazi gusimba inkiramende, bari bazi kwiyerekana. Niyo mpamvu igisirikare cyacu kibi cya mbere. Nta mukomando w'ibiro 200, ariko kuko umukomando wacu afite ibiro 50, ariruka akabishobora. None bihuriye na bino APR bimaze kwibaho? Hari ibyacu, hari n'ibitari ibyacu. Ibitari ibyacu tubiharire bene bo, tujye gufana za Arsenal na za Yego, ubwo nawe ushatse ugiye kuvuga nk'aba bandi ngo iby'umupira w'amaguru tubireke. Nyakubahwa yaravuze ngo adushyiraho amateleviziyo twirebere. Tujye turebera kuri televiziyo nk'abandi. Tujye turebera kuri televiziyo. None se ko turi kubeshya igihugu, dukomeze tubeshye abantu? Ese match ya APR FC na Kiyovu wayikurikiye? Iriya match ya APR na Kiyovu, ubu nibwo umuyaga ugeze ku mababa y'inkoko, amannyo yayo agaragara. Igihe gishize cyose narabajije ngo ni ryari APR yatwaye igikombe ikipe ya kabiri yirusha amanota 6? Reka reka. Ifite 6 ya Marine. Nta rushanwa, nta company imwe igira amakipe abiri mu irushanwa rimwe. Ubu aya Marine aranditse batari Aya banakina se? Marine aranditse itarakina. Oya Ariko se. nta n'imwe iratwara igikombe irusha 6. Izirusha 1, izirusha 2, izirusha 3. Kuki ayo ya Marine itazirusha 6 ya Marine ngo igereke n'ayandi yatsindiye? N'ayandi Ariko ikibazo ntabwo ari ikindi, ni ubukene buturimo. APR abajya kuyigurira bayibeshya ko bayihahiye, ariko bafite ubukene, barabanza bakikenura. Ntabwo rero bari bugure impano kandi baba bafite indi nzara babanza gukemura. Ese niyo kipe yo mu Rwanda ifite abakinnyi bahenze? None bari abakinnyi bayo bahenze banaguze amafaranga menshi, ni igihuha? Nta mukinnyi wa APR n'umwe yigeze igura amasezerano yo mu ikipe yavuyemo. Barimo baratubwira ko watarariwe mwiza, ariko aho yaturutse batubwira ko abafana bamwishyuye kotara afite mu ikipe ngo agende abaviraho kubera ko nta kintu yaberetse. Nimba mbeshya bajya kutubaza ko Watara yigeze agurwa amasezerano mu ikipe yari yiruka. Aya, ariko Ronald Sekiganda yaguzwe akiri mu ikipe. Ariko nimba umusoroviyaje, nimba umuntu w'umusoroviyaje, mu Rwanda nta basoroviya tugira? Barahari. None se kuki bamuza? Uwo musoroviya wahetse imbunda mu ruganda arinda gereza za, utekereza ko yadukorera imyaka ingana? Uwo ni Yaravunitse, yarashize. uwo ni Denis Omedi. Denis Omedi na Sekiganda, Sekiganda nibyo urakoze. Sekiganda bakubwira ko ngo bamwita ni uyu mwana wo muri mu Bufaransa, N'Golo Kanté. N'Golo Kanté, yego. Wa Uganda. Yego. Bamwita N'Golo Kanté wa Uganda. None Sekiganda bakubwira ukorera muri metero 6, 6 ajya imbere, 6 asubira inyuma. Ikibuga kigira metero 90. Nakorera mwibyo azamara icyo? Abadefase abataka azabafasha iki? Biravuze ngo Sekiganda arababwira ngo iby'imbere ntibindeba, reka nyoherezemo. Ameze nka wa mwambi n'umuheto. Umuheto ubwira umwambi ngo agenda turi bujyane. Umwambi wamara kugenda, umuheto ati burya niwe wagiye, genda asigaye. Rero se Sekiganda ameze. Ariko bari Abagande babiri bose n'ubundi banakinira amakipe yabo y'ibihugu, yaba ari Denis Bakinira amakipe reba nka y'ibihugu. Denis Omedi akina ikipe yabo y'igihugu. Ubundi ni gute muri APR FC byanga? Cyangwa ni ikibazo kiri muri APR, cyangwa se ni abakinnyi badashoboye? APR nigenda irenge ibihugu duturanye. Nimba ishaka guhangana n'ikipe yo mu Misiri, nijye kugura umukinnyi wo mu Misiri. APR irashobora gute kugura umukinnyi wo muri Uganda? Uganda mu gikombe cya Afurika yari qualifié. Uganda. None se nimba yari qualifié, yabonye itike ijya mu cy'isi? Mu cy'isi ntabwo Abagande yagiye. twarabarenze. APR nijye mu Misiri, nibo batuzengereje. Ikina na Piramide yacu yaguze umukinnyi uvuka mu Misiri. Cyangwa muri Tanzania. Tanzania nayo, nimba Haruna arahagiye bakamwita mwarimu, ntabwo Ariko APR ikwiye kureba. hari kera, kuko nk'ubu Tanzania hari umukinnyi waguze 3.5 miliyari. Uwo mukinnyi uri kuvuga Uri muri Fiston Tanzania. Mayele wari mwiza. Umukinnyi Tanzania babajigirije bita Muzuzu yaguzwe 400,000 muri Cote d'Ivoire. Zuzu. Nimba uwo yabajigirije aguzwe muri Cote d'Ivoire ashaje, dukwiye kurenga kuri uwo mukinnyi ushaje. APR ifite amafaranga, igenda izana mu Mwarabu uba ari wizana, igenda ijya muri Ghana n'impano z'umupira ziri. Izana umukinnyi uvuye mu ikipe akina ari Izana gukina. umukinnyi iguze amasezerano. Yizana umukinnyi warangije carrière. Ariko Tureberaho mu Rwanda. Ariko bafite umwana barwanira n'ikipe yo muri Tanzania, uriya Memel Dao. Nimba wigeze wumva umusaza bita Mourinho? Mourinho yaravuze ngo ntabwo ndera, nimba ashaka kujya kuzana igikombe, irushanwa ngiyemo ni iry'abagabo, ribamba abagabo, bahereze Wenger rero abana, nibamara gukura nzajya kubagurayo. APR ntabwo ariyo kureba. Nimba irashaka kujya ziri uko ivuga ko ikina irushanwa ry'abagabo, niyikubite ikubitishije abagabo, yiza n'Umunyamurutana w'imyaka 23 ugihurumba kujya kureba abakobwa, niza n'umugabo wavuye muri ibyo wabihaze, azakina umupira atakerekwa aho bajya kunywa inzoga. Wamaze kunywa inzoga utazikeneye kujya kuzira, ukeneye guhahira urugo no gushaka amasaziro ye, noneho ijya mu matsinda ariko abana ntabwo bayijyana mu matsinda. Ubwo uhise uvuga kuri Mamadou Sy, uriya mwana w'Umunyamuritaniya wanahagaritswe ukwezi, we na Dauda Yussif. Bari abakinnyi guhagarika ukwezi, bari kuvuga ko bishobora kuba biri mu bintu byatumye APR FC itsindwa. Ese ubundi nibo bari kubona ibitego bagatuma APR FC itsinda Kiyovu? Ikigaragara haracyarimo ibibazo. Nimba Mamadou Sy baje bakamwicaza kugeza ubwo azajya akina iminota 15, yari inyenyeri twavuga ko avuye muri Mauritania yakiniraga igihugu, harimo icyo ukwiye kwibaza: uko buri mwaka APR izajya ihindura umuyobozi, azajya yirukana abasanze agura biwe. Icyo ni ikibazo. Kuko nimba usanze umuntu ari koroneri ari kuyobora ikipe, ashobora kuba agiye kwigira muri rutayari, nagenda uzaza azanga ibyo asanzwe. Ahubwo nibaza chairman nka Mubaraka ukunda iriya kipe kurenza abandi, igituma atamanuka muri iriya kipe ngo akemure ibibazo birimo. Icyo ni ikibazo Abanyarwanda bakwiriye kwibaza n'abakunzi b'ikipe ya APR FC. Kuko iriya kipe hari abantu bagiye, nimba umuntu agiye kwigira mu zabukuru, ntabwo ukwiye kumwikoreza ibintu by'iyo kipe. Hari abatekinisiye APR ikwiye guha akazi batari abasirikare. Igikombe cy'umwaka uragiye iyihe kipe? Igikombe cy'uno mwaka nakubwiye ngo aha harimo imitegurire, ariko nimba ari ibu yacu ntidufashe ifunga abategura, ntigitwarwa n'ikipe yabikoreye iri busubira mu kwa mbere ku isoko. Ndayizi, ni imwe ya mbere hano mu Rwanda, nihaha neza mu kwa mbere, n'ubundi igikombe iragisubira. N'ubundi urabona APR iragisubirana? Irasubira ku isoko mu kwa mbere, kuko Abasudani bagiye kuza. Iriya Sudani ya Darifuru ni abakire, bariya ni abaherwe no mu birombe bya peteroli, nta peteroli twebwe dufite. Abo nibagaragura APR irajya guhaha, kuko ntabwo APR iryemera agasuzuguro. Ntisubira ku isoko n'ubundi igikombe rero, niyo yaba iya kane muri ziriya kipe zaba eshatu zikaba iza mbere, iraba iya kane itwara igikombe. Itwara igikombe n'ubundi kumvika. Yego. Rayon Sport ko numva utari kuyivugamo, ubwo izaba ihagaze hehe? Nta Rayon Sport mbona iri mu matiku. Rayon Sport ni ubufatanye n'imikoranire.